ye reka turekara ndetse n'uturongo turi mu makabutura tw'umagogo umwe babiri batatu atanga pasi ashakisha sugira ariko umupira ntibawufata batu mutatu reka turaragucenga reka turekatasa ariko umupira arawufata neza cyane atanga pasi mu kibuga hagati reka turerutse ritera umupira muremure imbere ishakisha breza ariko arawuproteja neza cyane kwa kiza huseni atanga pasi ashakisha atera umupira arawufata neza cyane aba gusenga gerard ahindura santra ufata neza cyane ko atarinjira mu mukino reka tube baratera kena n'ubutwe cyane reka tube biracyakomeye ataratangira kwigaragaza tera umupira ariko uwitwa mutsinzi wa bizamukira abasore kipe ya rutsiro atanga kwa nova bayama kapiteni akina vuba aragucenga nova bayama atera nabi cyane hariya fideli akindura santire bakize izamu abasore reka turebe akina vuba akiza ahita ahindura umupira reka turare ku mupira uca hanze ikompera reka turebe ruvumba agiye gutera utera nabi cyane ruvumbo atera kure cyane hariya yana abanane na manase mutatu mbenda ahindura umupira sugira bunanirwa gukoraho gusa akindura umupira akina neza cyane usani harimo iminota akina neza cyane kreme umupira utereka akisha sugira imbere y'izamu wenyine sugira shota ariko umupira barahoza reka turebe umugisha ahindura umupira reka turebe ufata neza cyane batera umupira reka turebe mahombe akira neza cyane samwe ndize reka turebe mahombe igice cya mbere reka turebe atera umupira akina neza cyane krema nigena reka gucenga ndize umupira ni akata santire reka turebe sugira renesite hariya atanga pase kwa emiliye barawumwaka neza cyane hariya reka turebe ishaka kwishyura ivuga iti turi ku kibuga cyacu aratera ariko umupira bawukuramo abasore b'ikipe ya Rayon Sports akina neza reka turebe bamutereka hasi ni kufura kabisa kufura isa reka turebe sugira umupira utera nabi ruvumba arawutwara ruvumba aragucenga shoti wo hanze izamu gato ruvumbo shoti data mbega igishoti mbega reka turebe arawutera neza cyane uyu musore kina neza cyane kreme umupira arawugeza huseni mugabo huseni arizamukira atanga umupira wapi atanga umutego reka turebe atera umupira ufata neza cyane olivier kwizera kufura kabisa hariya kufura ikipe hariya awukuramo we data we pascal nshimiyimana baramucenga kata santire akina neza reka turebe awufata neza cyane olivier kwizera perujya atanga pasi amazi agwa reka turebe batera umupira muremure imbere ashakisha kata santire akina neza cyane akina umukino rero ukaba urangiye aha ngaha Rayon Sports ibonye intsinzi y'ibite لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.